Nurupfu rw'umugabo w'umunyamahanga apfiriye muri restaurant yitwa Inkumburwa iherereye mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara ngo ho yapfuye amaze kurya ndetse no kwishyura amafunguro ngo yasangiraga na mugenzi we bari bafatanyije urugendo ngo ho yahise acika intege akicara hasi nkuko tubitangarizwa na bamwe mu baraho urumva ryo twamumenye bamaze imisi ibiri bavuye wacu bukavu uye no mugenzi we bari babiri urumva bari babiri bamaze imisi ibiri baje ne 15 bari kuri hapa mangaribi esho bari ye nimugoroba mu gitondo bakagaruka kandi bakaza kurira hapa isha umugumba gatangira ukurya bagatangira ukurya urumva umugurangize ukurya umwe yanyuye ipiri munsi undi akanywa imitsingi baba hayo ubugari n'inyama nesho kandi bari ubugari n'inyama kuba yatangira gucubwira mu gitondo sasa bunkuza kukaruka kurya kandi mugenzi wabo akavuka ku ntebe yari barangize ukurya akicara hasi mukwicara hasi akatarambuka akitafa gutyo kutubwiwe na cyobe nona bo bishaka ko nta kintu bari mukumukeka ko bero mugenzi wagitwa mubajije mugenzi wagari kuvuga ko yari ameze neza nda kibazo yari afite acha ni wabo bahamagaye wabo nona bi wabo nona baravuze kubona ntago nta kintu yabaye cyangwa nuko ubeshe muri kubesha ntago barabyumva neza natwe bo ngubu tugere kubaza umugenzi wacu tumugeze tumubaze neza turebe impamvu yapfuye mu noneho nuko atapfuyemo hano ngo hapfiriye ngo umugabo bamwe bari kuvuga ngo yarisize ngo ibiryo gusa amakuru mpamya no kuvuye kumuterura mu bavuye kumuterura bamuzana bamugeza hano mu modoka bavuze yuko yarwuye mu kabaratishwe n'ibiryo hano muri Inkumburwa Nyabugogo mageze ngeho mu masaa sita nari ndimo haramunkunda amahoro n'umuntu uje arabivuga duhita natwe tumanuka duhuza nuko iyi modoka ya polisi ije kumujyana njyewe ntabwo nabihamya gusa ndakeka yuko nk'uko babivuze ko yaguye muri resitora cyangwa mu kabari wenda naba bamuhumanyije yego ko numvishe abantu bavuga numvaga ko bavuga ngo yararwaye n'umutima ngo yakoraga ajya yazaga kurira aha ngaha akajya gukorera kwa Mutanga ngapfuye mu kanya masaa ya saa sita ibi nzoga yazinywaga njyewe simbizi ndaje nsanga abantu bavuga ngo umuntu ari ibiryo arapfa nta bindi nzi ko mbonye abantu baza bareba se nanjye nkirebera njyewe nkurikije uko mbyumvise baravuze ngo umuntu ari ibiryo arapfa nza nirukanka nsanze abantu hano aha mu Nkumburwa hano hejuru ubwo rero sinumva ukuntu umuntu yarya ibiryo agahita apfa ndumva atari ibintu bibaho niyo bwaba ari uburozi ntabwo uburozi bwakwica umuntu ako kanya yaba afite ikindi kintu cyaba kimwishe umuntu yarya ibiryo yakabaye ari uburozi uwo munota agahita apfa bakomeza bavuga ko hakorwa iperereza hakamenyekana ku cyateye urwo rupfu inzu nyine bitewe n'inzego z'ubuyobozi bakurikirana bakamujyana no kwa muganga bakareba ikintu kimwishe ku murongo wa telefone twavugishije umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara Kalisa Jean Souville ahamya amakuru y'urwo rupfu uwo muntu rero yitwa Patrick Nzeyi afite imyaka 34 bigaragara yuko ari umukongomani wo muri DRC Bukavu yageze mu Rwanda itariki 15 z'ukwa 12 so mu by'ukuri hari umuntu batangiraga twakambara ize nawe ni wo muri DRC rero muri make ubundi ba manager w'akabari ni we waduhaye amakuru we yagiye kubazanira fagitire bamaze gufata ibyo bafata mu gihe bagiye kuzana fagitire umuntu yaguye kubita hasi bisanzwe abamusubise ntawagize gute abaranapfuye nuko bamujyanye ku Kacyiru polisi yaje imutwara Kacyiru nta yandi makuru baraduha ubwo nyakwigendera acikaga intege ndetse akabanza guca bugufi ngo yicare abanje kugeragezwa ubutabazi ubwo hahamagarwa imbangukiragutabara ngo babanze barebe ikibazo afite nyuma nabo bakemeza ko yamaze gushiramo umwuka ari bw'umubiri wa nyakwigendera werekezwaga mu bitaro bya Kacyiru ngo hakorwe isuzuma rya gihanga Jean-Vie Kamanzi BTN TV Umujyi wa Kigali ngiye kubona tubona imodoka iraza yinjira aho twari turi ngo abakiriya natwe n'ababuze aho birukira nagana ku isenezo kuri wa gatanu mu gace ka Nyabugogo herekeza mu murenge wa Kimisagara ahazwi nko kwa Manu habere impanuka y'ikamyo ya Actros yo mu bwoko bwa Benz ifite plaque nimero RAF 848X ngo bikekwa ko yabuze feri mu kwirwanaho umuyobozi wayo akayerekeza kuri iyo nyubako ngo ariko ku bw'amahirwe ntigire uwo ihitana nk'uko tubitangarizwa n'abari ahabereye iyi mpanuka ngo iraje ikase aha ngaha
ishiduka icitseferi icitseferi rero nibwo imanitse wa hepfo ikubita hariya hepfo amahirwe nyine ni uko nta mundi gonze nari mpfuye nyiri mutoya ngiye kubona tubona imodoka iraza yinjira aho twari turi ngo abakiriya natwe n'ababuze aho birukira kubera ubwoba ariko tubona shoferi ayigongesheje aha mubona ko ku nkingi tugira amahirwe turarokoka oya ntawakomeretse nta n'uwagonze ndetse nawe urabona ko nta kibazo agize usibye imodoka yari iparitse hano asunitse inyuma gusa ariko nta kindi kibazo ageze ngewe nari nicaye hano kuri iyi ntebe ndi mu kazi bisanzwe noneho nabonye imodoka ikubita hano iwacu mpita nsohoka njya kureba mu gusohoka nsanga shoferi yifashe mu mutwe nta kindi nigeze mbona ni uwo gushimwa kuko ibyo akoze akoze ikintu kigabanya ikibazo 50% yari kugira ikibazo 99% iyo arambura imodoka akakomeza yari kwica abantu barenze n'icumi kandi nta muntu woroshye kurenza igikuta umuntu niwe ukomeye kurenza igikuta afazari wayikata washaka no ku icyo gikuta ukahora n'umuntu umwe ukamufata ariko byaba akiyikata ubu ni ubwenge nta buswa burimo ahangaha ishusho nyamukuru ni uko nta muntu n'umwe yigeze yangiza kuko niwe yabonye ahantu ari buze kuyihengeka kuko iyo akomeza hepfo muri feruje aba yishe abantu benshi cyane ariko yabonye yavaga hano mu nkunda amahoro ikata gutya wagiye kuyigarura biranga noneho areba ahantu yayibogetse ayibogeka ku ntuze ku nzu ariko imana ishimwe kuba nta muntu wagize icyane awe nawe ubwe nta kintu yabaye n'umutande we bose abakorera muri iyi nyubako yagonzwe n'ikamyo bakomeza bashyira amashimwe hejuru bagaragaza ko uburinzi bw'imana bwabanye nabo ndetse banagaruka ku cyakorwa aha mu kugabanya umubare w'impanuka ngo zijya zihagaragara cyane rwose twese twari gushirira rimwe ndakuramutsa amari y'icumi umuntu yiragize imana kuko ahantu tuba tugiye kwirirwa abatari heza nabyumbyuka saa kumi n'imwe nkasenga nkitegura nkaza ku kazi ndashimira imana igihe cyose sinzanarihwemo no kuyishimira iyo yinjira hano dukorera muri farumasi twese twari gushira ni ishimwe rikomeye icyo bakagombye gukora nyine ni ukwiga buryo ki bakagombye kuzirikana buryo ki bakiga ku binyabiziga nyine bihagenda bakareba buryo ki bashyira na za dodani hano zikagenda neza muri iyi minsi z'impera z'umwaka impanuka zikomeje kwiyongera mu gihe polisi y'u rwanda yasubukuye ubukangurambaga bwayo bwagerayo amahoro bushishikariza abayobozi b'ibinyabiziga gukurikiza amategeko y'umuhanda no gusuzumisha ibinyabiziga kenshi gashoboka ndetse n'abagenzi b'abanyamaguru bagasabwa mu kwigengesera mu gihe bakoresha umuhanda Janvier Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali hari nk'abavuze amagambo akunda gukoreshwa muri siyanse nk'urugero umuntu avuze ati SARS-CoV-2 cyangwa se SARS-CoV-2 ukabyumva ukumva ni ibintu biremereye ukumva ntuzi ibyo ari byo nyamara mu by'ukuri aba ashatse kuvuga virusi n'ubundi itera COVID-19 umunyamakuru yaje rero akavuga COVID-19 abashaka guha ubutumwa barabyumva biboroheye ariko ubushakashatsi bwoba bugomba kugaragaza izina riri siyantifike rigaragaza icyo kintu gishatse kuvugwa kugira ngo abakorera mu rwego rw'ubushakashatsi babashe kumva icyo kintu mu nama iri kubera i Kigali mu Rwanda iteranye ku nshuro ya kabiri yiga ku buzima rusange muri Afurika kuri iyi nshuro abanyamakuru batandukanye muri Afurika bahuguriwe ku mahame yo gutara amakuru ku bijyanye n'inyandiko z'ubushakashatsi kugira ngo abumva n'abasoma amakuru barusheho gusobanukirwa neza imvugo za gihanga zikunze gukoreshwamo umuvugizi wa Minisiteri y'Ubuzima Julien Mahoro Niyingabira avuga ko iyo izo mvugo zishyizwe mu mvugo yoroshye birushaho kumvikana ni imvugo nyinshi zitandukanye zishobora gutuma umuntu atumva ubutumwa buba bugambiriwe buba bushaka kugaragazwa n'ubushakashatsi ariko bwashyirwa mu mvugo yoroshye abasoma amakuru abakurikira amakuru kuri radiyo cyangwa se kuri televiziyo bakabasha kumva cya kintu ya informasiyo cyangwa se ya makuru arimo bimworoheye ni icyo ngicyo no kugira ngo abanyamakuru babashe kugira uruhare rwabo mu guhuza ubushakashatsi n'abaturage baba bagomba kugira ibyemezo bafata biturutse kuri ku cy'ubushakashatsi bwagaragaje murabizi neza yuko inyandiko z'ubuhanga cyangwa se ubutumwa mesaje zituruka mu bushakashatsi akenshi ntabwo ziba zoroheye rubanda rusanzwe kuzumva
ahangaho rero niho itangazamakuru rigira uruhare rw'ingenzi kugira ngo rya bindi bushakashatsi bwavuze mu rurimi rutumvikana abanyamakuru bashaka kuvuga iyo nkuru mu buryo bwumvikana ni icyo amahuru yaragamije nubwo ubushobozi abanyamakuru bwo kubasha gutangaza ibyo ubuhanga cyangwa se ibyo siyanse ishyira ku mugaragaro kugira ngo n'abadafite ubwo bumenyi babashe kubyumva hanabayeho no kongera no kuvugurura amahame y'ibanze agiye ku mwuga w'itangazamakuru akomeza agaragaza umusaruro witezwe ko abasoma n'abumva amakuru bazarushaho gusobanukirwa izo mvugo neza umusaruro twiteze kuri aba banyamakuru n'umusaruro mugari kubera yuko uretse no kuba baganirijwe ku mahame yo kutara amakuru ku bijyanye n'inyandiko z'ubushakashatsi bakamenya wenda yuko COVID-19 uburyo igenda yihinduranya hari uburyo nanone igenda yanduramo butandukanye n'ubwo twari twaratangaje mbere ubwo nabyo bari ubushakashatsi mbese no kugira ngo icyo ubushakashatsi bukoze kibashe guhita kimenyekana mu baturage kugira ngo bafate ibyemezo bishingiye kuri ibyo ngibyo bitabagoye kuko umuturage ntabwo ari uzajya gusoma inyandiko z'ubushakashatsi umuturage ntabwo ari uzajya gusoma teze za doktora zanditswe n'abahanga hirya no hino umunyamakuru niwe uzajya gushaka ayo makuru ayabwira umuturage mu buryo bwumvikana kandi bworoshye umuyobozi mukuru wungirije mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC Noela Bigirimana avuga ku kamaro k'itangazamakuru mu kuba umuyoboro wo kugeza ku baturage gahunda zitandukanye z'ubukangurambaga mu ngamba zose zafashwe ngo zishyirwemo imbaraga mu gihe cya COVID-19 itangazamakuru naryo ryabigizemo uruhare kuko naryo ryifashishijwe ngo ribashe kugeza ku baturage ibirimo kuba muri icyo gihe navuga ko ari inkingi ya mwamba mu gihe cy'ubuzima igihe bwari bwahungabanye twamenyaga ibirimo birabera muri Wuhan mu Bushinwa ndetse n'ibindi ibyo byose kubera itangazamakuru and we're hearing news out of Wuhan and out of the first few cities in China and so because we understood what an outbreak could be Ni amahugurwa ateguwe n'inama nkuru yiga ku buzima rusange muri Afurika ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima mu Rwanda hamwe n'ikigo cy'umuryango wa Afurika wunze ubumwe gikurikirana ubuzima muri Afurika muri iyi nama ikomeje kubera i Kigali aho intego y'iyi nama ari ukungurana ubumenyi mu nzego zose zifite aho zihura n'ubuzima ubuzima rusange muri Afurika Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali